Nguyu mukororombya icyo ushushanya amahoro, ushushanya imbabazi. Niyo mpamvu mubona mw'isi Imana yihanganye imyaka ingana itya ikaba itarayirimbura. Imbabazi zayo zuzurira muri Kristo Yesu. Imana yatubabarire muri Kristo. Amahoro dufite tuyakomora muri Kristo Yesu. Yesu niwe mahoro yacu. Ariko kandi dukwiriye kumenya yuko Imana nubwo ibabarira ariko ibitse n'inzigo yo kuzahana abanyabyaha batazayumvira. Ariko Bibiliya tugaragaza ko agaciro k'umwana w'umuntu, agaciro kabizera Kristo Yesu, agaciro k'itorero nuko dufite isezerano yuko iyi ntebe tuzayicaranaho na Yesu. Icya kabiri, mwari muzi yuko itorero risesekara mw'Ijuru. Tugeze mw'Ijuru, ibizima, abakuru, abamarayika nibwo bazaba bemerewe kwegura umutwe bakareba intebe y'ubwami, bakareba mu maso y'Imana, kuko ari bw'Imana iziyerekana. Shaka kwerekana ko itorero abantu Imana yaremye basa nayo. Nibwo ibizima n'abamarayika n'abakuru bazamenya neza ko Imana isa n'umuntu koko. Icya kabiri umukororombya twigisha nuko ni ikimenyetso cy'imbabazi n'amahoro Imana yagiranye n'abatuye isi bose. Tumaze gusoma igitabo cy'Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 17, tubona ko ari Imana yavuze umukororombya kandi igaragaza ko ari ikimenyetso cy'imbabazi n'amahoro igiranye hagati yayo n'isi ndetse hagati y'abantu hamwe n'ijuru. Aha byashatse gusobanura ngo tuzaryama mu mbabazi, tuziyorose, tuzibyukiremo, tuzigenderemo, twibanire nazo. Ubuzima bw'isi ya none uyobowe n'imiyaga, abafite ikimenyetso cy'amaraso. Twongeye kubaha ikaze inshuti bakundwa, bavandimwe bene data mwese. Zaburi ya 11 umurongo wa 4 Dawidi yarayivuze. Hanyuma Zaburi 113 umurongo wa 5 arongera arayivuga. Umuhanuzi Ezekiyeli iyi ntebe yarayibonye. Igice cya mbere umurongo wa 26 umuhanuzi Yesaya yarayivuze, wanavuga ko yarishyizwe hejuru cyane mw'Ijuru. Igice cya 6 umurongo wa 1. Hanyuma tugaruka tureba ko Yohana nawe noneho yongeye kuyishurirwa we noneho mu buryo burambuye. Ikindi nuko twabonye ko Yesu amaze kuzuka, Yesu ajyanwa mw'Ijuru, yicajwe iburyo bw'iyi ntebe. Tubona ko Yesu yongeye gusezerano abamwizera bazanesha isi, bazanesha ibyaha, bazanesha Satani n'abadayimoni, ko natwe dufite isezerano ryo kuzicara nawe kuri iyo ntebe y'ubwami. Mana ishimwe cyane mu kintu gikomeye. Ukuvuga ngo umukristo, umuntu wizera Kristo Yesu, afite isezerano rikomeye ryo kuzicarana na Yesu kuri ya ntebe y'ubwami. Atambira Uwiteka ibitambo by'uko bari amahoro, yuko Imana yabarinze. Imana yongera guhumurirwa n'agakiza k'umwana w'umuntu, iranezerwa. Imaze kunezerwa nibwo yahise igirana indahiro ikomeye, isezerano rikomeye hagati y'umuntu n'isi, aprito hagati y'umuntu n'Imana, hagati y'isi n'ijuru. Isezerano rikomeye ngiri. Oh haleluya, Imana ishimwe. Kadusome twumve aho umukororombya bwa mbere wavuzwe. Igice cya 9 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 17. Imana ibwira Nowa n'abana be iti, ubwanjye nkomeje isezerano ryanjye namwe n'urubyaro rwanyu ruzakurikiraho, n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, inyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa zo mu isi zose, hamwe namwe ibisohotse mu nkuge byose, inyamaswa zo mu isi zose. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe. Cyambere, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure. Icya kabiri, kandi ntihazabaho kundi umwuzure urimbura isi. Imana iravuga iti, iki nicyo kimenyetso cy'isezerano sezeranye namwe n'ibifite ubugingo byose muri kumwe kugeza ibihe byose. Shyize umuheto wanjye mu gicu, niwo mukororombya. Ageze hano muri Atene, abona barimo gutambira ibitambo kuri bya bicaniro, ariko bagera ku cy'Imana itamenywa bakagisimbuka. Ahera harababwira ngo iyi Imana itamenywa, haleluya, niyo ngiye kubabwira bayimenye. Imana yaremye ijuru n'isi. Ariko biratubwira mu byakozwe n'intumwa igice cya 17 umurongo wa 21
na 22 haravuga ngo kuko abanyatenayi bose n'abasuhuke bawo batagiraga ikindi bakora keretse gushyushya inkuru no kumva ibyadutse. Nguko uko abanyatenayi bari bameze, ari nabo dufite muri iki gihe benshi bitwa ngo n'abakristo ariko ari ibyo biberamo. None umurongo wa 26 w'icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 17 umurongo wa 26 na 27 Pawulo atwereka amagambo yavuze. No kuvuga ngo yatangiye kuvuga ubutumwa bwiza barahurura kuko bari bazi gushyushya inkuru no kumva ibyadutse, baza kumva ibyo bintu arimo aravuga iyo Mana avuze. None umurongo wa 26 na 27 haravuga ngo kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose, ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Aha Pawulo ashatse kwerekana ko Imana yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe. Ngiki kintu dukwiriye kubakiraho mbere ko tugira amoko, mbere ko bamwe bavuga ngo ni abatutsi, ngo abandi ni abahutu, abandi ni abatwa n'ayandi moko menshi. Mbere y'iko ibyo tubigira dukwiye kumenya iri jambo. Imana yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose, ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kwibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Twese turi bene Adamu, abagufa barebare, inzobe bikara, twese turi bene Adamu. Turakomeje kwiga ubuhanuzi bw'ibitabo cy'ibyahishuwe, turi ku cya kabiri Yohana yabonye kigize igice cya 4 cy'ibyahishuwe. Ko twabonye ko ni ibintu 7 Yohana yabonye mu gice cya 4 cy'ibyahishuwe by'ingenzi tuzibandaho kuvuga, kwigisha no gusobanura. Twabonye ko yavuze intebe y'ubwami, cya 2 umukororombya ugose iyo ntebe, cya 3 ni ibizima 4 bizengurutse iyo ntebe, cya 4 ni abakuru 24, cya 5 ni inyanja y'ibirahure isa n'isarabwayi yari imbere y'iyo ntebe, cya 6 ni igitego cy'amatabaza 7 cyari imbere y'iyo ntebe kimurikiye iyo ntebe, cya 7 ni amaso yabonye ku bizima 4 byari bifite imbere n'inyuma impande zose no kunda. Ngibyo ibintu tuziga. Hanyuma turacyari ku mukororombya. Umukororombya twari turi gusobanura, ese uyu mukororombya utwigisha iki twebwe ab'iki gihe. Icya 2 ese ni kimenyetso ki uyu mukororombya ushatse kugereranya cyo. Twabonye ko icyo twigisha nuko Imana ituye hagati muri twebwe, itari kure yacu, kwishaka no gukabakaba. Twabibonye mu bitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 17 umurongo wa 26 ndetse na 27 Pawulo ageze mu murwa mukuru wa Atenayi, kera niko hitwaga mu murwa mukuru w'Ubugiriki, aho yasanze basenga ibigirwamana byinshi, abarafashe ibicaniro bigeze muri 7, hanyuma barabyubaka. Bamaze kubyubaka hagati y'ibyo bicaniro cya 7 bagishyize hagati, bandika ngo ni Imana itamenywa. Ni ukuvuga ngo 3 byari iruhande rumwe, ibindi 3 rundi ruhande. Hagati y'ibyo 6 hari igicaniro cyanditsweho ngo ni Imana itamenywa. Pawulo yitegereje abona barajya ku bicaniro 3 bibanza bagatambira ibitambo by'ibigirwamana byabo, bagasimbuka cya kindi cyanditseho ngo ni Imana itamenywa, bakajya ku bindi 3 bagatambira ibitambo by'Imana zabo z'ibigirwamana, ngari ku Imana itamenywa bakagisimbuka. Pawulo biramubabaza, atangiye kuvuga ubutumwa bwiza, ashaka kubabwira iyo Imana itamenywa. Rero uhereye ku murongo nibuza 21 niho ubisanga kuva ku murongo 21 kugeza ku murongo wa 31. Ariko je navuze umurongo wa 26 na 27 aho Pawulo yavuze ngo Imana yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose, ngo ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka uko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye. Aravuga kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Imana kwishaka kwacu ntago tukwiriye kumva ko iri kure yacu, iratwegereye. No gukabakaba, kabakaba iruhande rwawe Imana urayibona, kabakaba huri urayibona, wikumva ko Imana iri kure cyane. Ibyo bizatuma wirinda n'icyaha n'igisa nacyo. Numara kumenya ko Imana iri iruhande rwawe, bizatuma ibyo ugiye gukora umenya ko irimo irakureba. Imana yacu kwishaka no gukabakaba, aho uri hose wakabakaba ukayikora ukayumva. Yes, iryo ni ijambo ry'Imana ribivuze, ntago ari ngewe Jarik, ahubwo ni ijambo ry'Imana. Ikindi cya 2 undi murongo twifashisha kugira ngo turebe ko uyu mukororombya icyo twigisha ari utwereka ko Imana itwegereye, iri muri twebwe, iba hafi yacu. Ko twabonye ko iyo imvura igiye kugwa tubona ko uyu mukororombya uva hano hejuru gatoya ku gicu rwose ugakora hasi,
kandi Yohana yabonye umukorombya uzengurutse intebe y'ubwami. Bivuye ngo rero intebe y'ubwami ntiri kure, iri hano rwose, iri hano hafi. Nicyo kitwereka ko mu by'ukuri Imana itari kure yacu. Hanyuma ikindi twabonye ko nyine uyu mukororombya twigisha twifashisha umurongo muri Bibiliya kugira ngo tubanze ibana natwe kandi kurikirana amakuru yacu yose. Icya kabiri nuko uyo wamaze kumenya ibi bituma wirinda icyaha, bituma ushakisha uburyo bwose urwanye Satani, kuko biravuga ngo murwanye Satani wazabahunga, bigatuma udakora ibyaha kuko uzi ko neza Imana ikureba. Iyo ugiye kubeshya uravuga ati irandeba, iri hagati yacu. Iyo ugiye gusambana urabimenya kuvuga ati se kiri iri hagati yacu ubu kuko ntindeba. Iyo utaramenya iki, abantu benshi bakunda kujya gukora ibyaha bakumva hari ko Imana itabareba. Irahari, irakureba, nugukabakaba ntago iri kure. Icyo nicyo twaturimo kwiga cya mbere kitwereka ko Imana itari kure yacu. Umukororombya utwigisha ko Imana itari kure yacu, iri hafi yacu. Yaremye amahanga yose, abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose. Ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano zabo batuye kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kwibona bakabakabye, kandi koko niri kure y'umuntu wese muri twe. Abafarisayo baramubaza bati ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro, kandi ntibazavuga bati ngubu cyangwa bati nguburiya, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Nguko Imana ibana natwe. Uriya mukororombya tubona iyo imvura igiye kugwa ubu uvuye hano hejuru gatoya ku bicu ugakora hasi, kandi Yohana yarawubonye uzengurutse intebe y'ubwami, bitwereka ko Imana iri hafi yacu, itari kure yacu. Icya kabiri uyu mukororombya twigisha nuko ni ikimenyetso cy'imbabazi n'amahoro Imana yagiranye n'abatuye isi bose. Tumaze gusoma igitabo cy'Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 17, tubona ko ari Imana yavuze umukororombya, kandi igaragaza ko ari ikimenyetso cy'imbabazi n'amahoro igiranye hagati yayo n'isi. Ni amahoro n'imbabazi. Niyo magambo twasomye hariya mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 17. Imana ibwira Nowa ko ari isezerano igiranye n'abatuye isi, aho yavuze ngo iki nicyo kimenyetso cy'isezerano riri hagati yanjye n'ibifite ubugingo byose. Shyize umuheto wanjye mu gicu, ari wo mukororombya, uzaba ikimenyetso cy'isezerano ryanjye n'isi. Nuko ninzajya nzana igicu hejuru y'isi, umukororombya uzabonekera muri cyo. Nanjye nzajya nibuka isezerano ryanjye riri hagati yanjye n'ibifite umubiri byose. Amazi ntakongere kurimbura ibifite umubiri byose. Umukororombya uzaba mu gicu, nanjye nzajya nkureba kugira ngo nibuke isezerano rihoraho ry'Imana n'ibifite umubiri byose biri mu isi. Nguyu umukororombya icyo ushushanya ni ikimenyetso cy'amahoro n'ikimenyetso cy'imbabazi. Ni ukuvuga ngo aha bashatse kutwereka ko Imana izengurutswe n'imbabazi, kuko uyu mukororombya uzengurutse intebe y'Imana. Imana yicaye mu mbabazi, Imana iri mu mbabazi. Aha ngaha rero imaze kubwira Nowa ko itazongera kurimbuza isi umwuzure, hanyuma ikashyira umuheto ari wo mukoro umujinya w'Imana uhishurirwa uva mu ijuru, ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza kuri gukiranirwa kwabo. Umujinya w'Imana uhishurirwa uva mu ijuru, ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza kuri gukiranirwa kwabo, kuko bigaragara ko bazi Imana, kandi Imana ubwayo ikaba ari yo bashurirwa bwenge. Imana igira umujinya, Imana igira inzigo, Imana igira uburakari, Imana irihangana, Imana igira neza, Imana igira imbabazi, Imana igira urukundo rwinshi, byose irabigira. None ntidufatire Imana mu mbabazi gusa ngo tuyifatire mu rukundo, tuyifatire mu kugira ubuntu, ahubwo tunamenye ko igira umujinya, tunamenye ko igira uburakari. Ibyo nitubimenya tuzabasha kumenya ko tuyitwaraho. Zaburi ya 2 umurongo wa 10 kugeza 12. Umva kuntu havuga kugira ngo tumenye Imana neza. Haravuga ngo nukora no mwabame mwe mugira ubwenge. Abami bavugwaga ni twebwe abizera Kristo Yesu. Biratubwira ngo yaduhinduye abami n'abatambyi. Igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 1 umurongo wa 6, turabami n'abatambyi. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero ibice 2 umurongo wa 9, yaduhinduye abami n'abatambyi. Ibyahishuwe igice cya 5 umurongo wa 10 cyangwa uhere ku murongo wa 9 nibyo byiza. Yaduhinduye abami n'abatambyi. Ibyahishuwe igice cya 20 umurongo wa 5 wa 6, tuzaba abami n'abatambyi kandi tuzimana nayo imyaka 1000. Nukuvuga ngo abami bavuzwa ni twebwe. Nuko none mwabami mwe mugira ubwenge, mwabacamanza mwe zaba mwisi mwemere kwiga, mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe muhinda umushyitsi. Nukuvuga ngo niba tubwiwe gukora Uwiteka dutinya, ntabwo dukwiye kwimenyerera mu mbabazi gusa. Ni Imana iteye ubwoba, igira umujinya, igira uburakari, kandi ngo tuyegere tunezerwe duhinda imishyitsi. Twe kumenyera Imana ntimenyerwa. Murakoze cyane, turabakunda, tubifurije gukorera Uwiteka dutinya.
twari turimo turiga ku mukororombya. Uyu mukororombya Yohana yabonye uzengurutse intebe y'Imana. Twavuze ko icyambere twigisha nuko twereka ko Imana itwegereye, iri hagati yacu. Icya kabiri nuko ari ikimenyetso cy'imbabazi n'amahoro Imana yagiranye n'abatuye isi bose. Nuko twabibonye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 9:11 twabonye ko ari Imana yavuze umukororombya iwushyiraho nk'ikimenyetso cy'imbabazi ndetse n'amahoro, itazongera guteza isi umwuzure, itazongera guteza amakuba mu bantu kuko abantu ari babi bayicumuraho buri munsi yabamara. Niko yabwiye Nowa. Hanyuma uyu mukororombya yavuze ko izawushyira mu gicu igihe cyose izaba izanye igicu hejuru y'isi kugira ngo kizemo imvura ije kurimbura isi, ngo uwo mukororombya uzazubonekera muri cyo. Buri gihe cyose uzazubona umukororombya ubonetse ujye umenya ngo isi yari igiye kurimbuzwa umwuzure bitewe n'ibibi abantu bakora. Ariko twabonye ko uyu mukororombya washushanyaga Yesu ari we wuzuriyemo imbabazi z'Imana ndetse n'amahoro. Twabonye ko Yesu ari we amahoro yacu, akaba ari nawe imbabazi twagiriwe. Ubundi Imana yakarimbuye isi. Igihe cyose uzazubona uyu mukororombya ujye umenya ngo isi yari igiye kurimbuka. Ariko kubera Yesu waje mu isi, Imana ihabwa icyubahiro twagiriwe ubuntu. Ni ukuvuga ngo twibera mu mbabazi, tuziryamamo, tuzibyukamo, tuzigenderamo, twibera mu mbabazi iteka ryose. Ariko icyo dukwiye kumenya ni iki ngiki: ntabwo dukwiye gufatira Imana mu mbabazi gusa. Mu by'ukuri Imana igira imbabazi. Na Yona yarabivuze mu gitabo cy'ubuhanuzi Yona igice cya 4:2 yavuze ibintu bine yayibonyeho. Yaravuze ngo ni Imana igira ubuntu, cyo ni cyambere. Icya kabiri ikagira n'imbabazi. Icya gatatu itinda kurakara. Icya kane ifite kugira neza kwinshi. Icya gatanu aravuga ngo yibuza kugira nabi. Ni ibintu bitanu yayibonyeho: igira ubuntu n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kujya neza kwinshi, yibuza kugira nabi. Irabyibuza. Mu by'ukuri urumva koko ni Imana yuzuye impuhwe n'imbabazi nyinshi. Ariko ntabwo dukwiriye gufatira Imana aho ngaho gusa. Twavuze ko tuziga kuri kamere y'Imana, ko twabonye ko muri kamere y'Imana harimo n'umujinya n'uburakari n'inzika, byose irabigira. Kuko biri tugaragariza ko hari igihe Imana izitura abanzi bayo bose batayumviye. Iyo ni inzika. Ubundi kutamenya ibi bintu bituma umuntu adakizwa. Imana nituyifatira mu mbabazi no mu rukundo no mu kwihangana no mu kugira neza no mu kugira ubuntu no kwibuza kurakara, bizatuma tudahinduka ngo dukizwe. Wumva ko iyo ubikoze Imana yakubabariye. Ariko icyo ugomba kumenya, twabonye ko dukwiriye gukorera Uwiteka dutinya tukanezerwa duhinda iki imishyitsi. Igitabo cya Zaburi ya 2:10-11-12. Nubwo Yona yivuze gutya, akaba avuze ngo ni Imana igira ubuntu, igira imbabazi, itinda kurakara, ifite kujya neza kwinshi, yibuza kugira nabi. Hari abandi bayigaragaje bagaragaza n'indi kamere yayo. Twabonye ko mu Baroma igice cya 1:18 haravanga umujinya w'Imana w'ishurwa uva mw'Ijuru ubyukirijwe ubwome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo. Imana igira umujinya. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 2:6-7. Hana yayivuzeho ibintu 8. Icya mbere, Uwiteka arica. Icya kabiri, ashyira ikuzimu. Icya gatatu, arakenesha. Icya kane, acisha bugufi. Noneho ngibi ibindi bine nanone Hana yavuze kandi: Uwiteka arakiza, Uwiteka akura ikuzimu, Uwiteka arakenura. Icya kane, Uwiteka ashyira hejuru. Ibyo bintu byose ni ibintu bigize kamere y'Imana. Arica, ashyira ikuzimu, arakenesha, acisha bugufi, arakiza, akura ikuzimu, arakenura, ashyira hejuru. Ibyo byose tugomba kubimenya. Nuyifatira muri biriya bine bya nyuma, ntumenye ibyo bindi bine bibanza, kazaba kakubayeho, agakiza kazakugora, uzarimbuka. Kuko wayifatiye muri ibyo bintu gusa bituma ukora ibyaha, niwirinda ntiwakiranuka, kandi umujinya we ukuriho. Hanyuma icyo tukwiye kukiga tukanakimenya cyane. Uyu mukororombya ushushanya imbabazi, ushushanya amahoro. Yesu niwe mahoro yacu, Yesu niwe mbabazi zacu twagiriwe. Ariko igihe kizagera, hari umunsi Imana yateguye izasuka umujinya w'inzabya 7 ku banzi bayo, abatayumva. Abakozi be baje akamubwira ngo ko wabibiye amasaka kuki uru rukungu rwajemo rwaturutse he? Ese waduha uburenganzira tukagenda tukarurandura? Arababwira ngo mureke bikurane, ariko igihe kizagera amasaka namara kwera nibwo muzasarura amayonike mu bigega, hanyuma urukungu murutwike. Noneho abigishwa bagize amatsiko yo kumusobanuza, ese uyu mugani w'urukungu mu masaka usobanura iki? Ni ibintu 7 Yesu ababwiye. Ubutumwa bwanditswe na Matayo 13:37 kugeza ku 43. Arabasubiza ati: ubiba imbuto nziza ni umwana w'umuntu. Cyo ni cyambere. Umurima ni isi. Icyo ni icya kabiri. Imbuto nziza nizo bana b'ubwami. Icyo ni icya gatatu. Urukungu ni abana b'umubi. Icyo ni icya kane. Umwanzi warubibye ni umwanzi, ubwo ni Satani nyine. Icyo ni icya gatanu. Isarura ni imperuka y'isi. Icyo ni icya gatandatu. Abasaruzi ni abamarayika. Icyo
icyo ni icya karindwi. Ahita avuga ngo nk'uko urukungu rurandurwa rugatwikwa niko bizaba ku mperuka y'isi. Umwana w'umuntu azatuma abamarayika be bateranye ibintu bigusha byose n'inkozi z'ibibi babikure mu bwami bwe, babajugunye mu itanura ry'umuriro, niho bazaririra bakahekenyera amenyo. Icyo gihe abakiranutsi bazarabagirana nk'izuba mu bwami bwa se. Ufite amatwi niyumve. Aha Yesu ari kwerekana ko nubwo turi mu gihe cy'imbabazi, turi mu gihe cy'amahoro, turi mu gihe cy'ubuntu, ariko hari umunsi wagenwe Imana izahora inzigo ku batayumvira bose. Arabisobanuye neza uko byose bikurikirana. Ubiba imbuto nziza niwe mwana w'umuntu, ubwo niwe Yesu. Hanyuma izo mbuto nziza ngo ni abana b'ubwami, abo ni abakristo bakijijwe by'ukuri. Aravuga ngo umurima zabibwemo ni isi dutuyemo, niho turi, ariko dukwiriye kuba imbuto nziza muri iyi si. Arongera avuga ngo